Abarwayi bo mu mutwe babiri, umwe w'umugore n'undi w'umugabo, baraganiriye kera kera, bibaza niba koko barasaze nk'uko rubanda bajya babivuga. Nuko umugore ati: "Ariko se koko nk'uko abantu bavuga koko twarasaze?" Umugabo abwira umugore ati: "Sha, tujye mu ruzi dusimbuke tugwemo." Nk'uko byakavuzwe rero baragenda, babara gatatu. Hanyuma bagezeho gusimbuka, umugore asimbuka wenyine no mu ruzi ngo pi! Umugabo asigara hejuru ahagaze, arangije aravuga ati: "Yewe twasara koko, dusara turi abagabo."